ndashaka gufasha brother brother ndabona ari mu buzima bugoye kumbura mushaka wowe uramushaka kuka kubera umugabo wabonye afite urutwe rwiza abona afite amanwa meza uravanga ibingi ibi byiza bera yakurushije nawe byakubera sindi buze kwita ngo ngo wamuguriye nzo inzoga bazoka amanyama nibiki ibrazil we nashakaga wowe nushaka usigare wicanga ibra aguruka tugende famiye yawe iragukeneye nimba ari nibyo ngo ari nuko nguko muza muvura abantu umva nkubwire wa mgawe uwo muntu ko ari we byarangiye ajyanye n'ura mu diaspora bakajyana mwari muri kumwe ari he icyo si kibazo cya mbere ni kibazo icya kabiri ese uwo mu diaspora wamujyanye aragira ngo umubere umugabo ko yanze kumugarura mu rugo rwe kandi arabivugaga ibyo birarangira sibyo none wowe ubwawe kukubona cyo nicyo cyangombwa ibindi byose ni ibibareba ngiye kugira ngo nanabemeze mwembi muri kumwe kamera aka gafoto gafate neza ibi bintu ni uko ubasha gusa cyangwa hari ikindi kintu kibyishimo mwabantu mwe mumbare mungire inama uyu mugabo mubona ahangaha yari afite umugore n'umwana iki nimba wumva udafite kwa wa Server Nasaba server rwamagara nako kwa cyo ampabara kanza sojuva ujuva Wafanya ngo rito bikanza Ibra nyamara chatu waza uchatu waza ma nurara gushuka Wafanya munsi Pansora kose ibingibi oh itonde ibingibi muri gukora bera umva nkubwiza Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent Nekereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much Come to me Je t'aime trop Nalingo mingwana Manzi na innocent Nukuri ndabashimiye Mwahisemo neza Nukuri murabibanye Manzi na innocent Songa mbere turabashyigikiye Oye sireka nongera ngo ikaze badukurikiranye kuri Manzi na Sat TV muri kumwe na Nyashya y'Rwanda rwanya rwakazamura igisho y'abana bakasabutono sasa n'ubwo rubasa amatera gakaga cyagasambi ubundi wicara kuri Manzi na Sat TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi keje kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe ni mutari wayikora ndetse nawe wayikoza na kwinyinga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande enye zitandukanye z'isi uyu munsi ndagusaba kugitwandikira muri comment kugira ngo turebe cyakunyuze ndetse n'itakunyuze umpane ibitekerezo bigiye bitandukanye biganiro ngenda nkora cyangwa se nkugezaho umunsi ku munsi uyu munsi ushobora kwibaza ngo ndihe uyu munsi ndi ku gisozi ahantu bita ku gisozi murareba hari hakurya ni mu mujyi Infinix murayireba hari City Tower shike murayireba TDMire murayireba mo Kigali naho murayireba bigaragara ko rero ndi kugenda batembereza ahantu henshi hagiye hatandukanye mu byukuri nubwo ndi gutembera ariko nicariye ishyigari shyushye nkuko nkunda kubibabwira ushobora kwibaza ngo noneho niki cyanzanye muri ino misozi ya gisozi murabizi neza ko ibraza namuburiye irengero ntabwo yagiye wenyine yajyanye n'umu diaspora twavuye kumwogoshesha umu diaspora aratubwira ati uwo muntu mumujyane mumuvane ahangaha So murabona rero ahangaha kuntu karitsiye ziba zimeze bamwe babanyweye abandi batanyweye urabona uriya n'umuntu bashungereye rwose washyizemo agacupa kiwe ariko ibyo ngibyo nyine ntago biri butubuze gukora ibyo twebwe tugomba kugira ute ibyo twebwe tugomba gukora nari ndimo mbabwira ngo ibraza yaragiye ibraza akimara kugenda ajyana nande ajyana na wa mu diaspora akimara kujyana na wa mu diaspora rero byabaye ngombwa ko nkomeza kugira ute gushakisha ibraza cyakira ahantu henshi hagiye hatandukanye ndamubura ariko uyu munsi wa none hari umuntu wanoshye akara ngo bahise baza hehe hano ku gisozi niyo mpamvu rero nanjye navuze ati reka mpaze ndebe nimba ndi bumubone naje mu by'ukuri ntazi ngo ni ku gisozi amagana he wa muntu umuvugishije arambwira ngo hari akabari bakunda kuba bicayemo barimo ndamubaza se uyu munsi bigeze bahagera ahita mpamagara arambwira ngo barahari reka tugerane we rero turebe ko turi mu mubone ibrazi tugerane nta kibazo izi karitsiye ntimuzibone gutya
zibera mw'ingumi zibera mw'imiguruko ibintu byose ntago biba byoroshye rwose ariko twebwe reka dufokasinge ku cyanzanye aho gufokasinga ku bintu byagize ute byasanye abantu murabona ko rera abantu baba barwana namwe muri kubibona sibyo murabona ko baba barwana ahangana nta mpamvu yo kwatinda reka tuzamuke murabona ko abantu baba bari kurwana murabona nkura mukobwa rwose nabibonye mukobwa urwana rwose muze reka mbanzana namuganirize ndebe ibyiwe byari mbanzana namuganirize murafata neza Sisa Salam Nami ko kanje No leso ivanye Sisa mwese bite kanjende rero kanje nkomeze mu kazi kanzanye ibintu hano ntago byoroshye mwabantu mwe nkomeze mu kazi kanzanye kamera mavuye tugende uko byasa kose rero akabari bambiye naka ko byasa kose akabari bambiye naka ngaka bari abantu babagize ute baba barimo reka ndebe ko nahagera ndebe ko umuntu ndi bumubone reka tujyana bari amwibitaho rero baba barwana angaha ibintu ntago biba byoroshye sinzi rero ahantu ndi bumubone abantu mwe rero akabari bambiye naka ngaka ndabona mbabonye ubu ngubu sinzi mwabantu mwe dore namwe ngira ngo murimo murababona dore wa mu mama murabona ahantu yicaye sinzi uburyo rero ndi bubatake sinzi ahantu ndi bubahere Ariko kwari tubakeneye basi kwari tugukeneye kugira ngo tuvugane ndashaka ko tugane hari ikintu bitwaye mba nacyo byari nacyo kandi bitwaye ubura hari ikintu bitwaye rakuganira hari ikintu bitwaye kuganira none se bimeze bite misaho duherukana kera Tichie chivazu wafanya ebje mkani Kamera maa, we jeri chivazu mjeri katika gani Simu Nani se mnisebiti Bura mnisebiti maa Mnisebiti kutu kwa ritukwara kuhuse Jeni waza gahana mari mga raji ebja aranja Nisewa wanzanya hanga Muzani na wanya makuru hanga Uja na tugu yeho Ba tugu yeho na kumbizi Nani se reka mbazi We kuchi wafashu kujana We wajize nguje gufashu munu ahubwo hita ujyana umugabo wawe ikibazo ngiye mfite ni kimwe kuko twara kubuze famiye yawe iragukeneye famiye yawe iragushaka madamu wawe nta kirya nta kirya ngaho mvanaho kamera wicare hari uvuga ibihe nta kibazo kamera y'umuntu yanayikora tukaganira hari ibirenze mbese kuki wewe wakoze ibintu koko wewe twizere ngo umuntu uramwogoshesheje ugiye kumufasha fayinali uhita umufata umujyane koko ubu nta soni utewe nimba ushobora gufata umugore ufite inda ufite umwana ungana kuriya warangiza ukamutwara umugabo uzi neza ko umugabo uwo mugore akeneye uwo mugabo ubu we hari ubu muntu ufite koko ntabwo ari ukumutwara none se nimba we wari uvuze ngo uramujyanye kumujyana kwawe ngo ugiye kumwogoshesha twabasize harya kuri saro ngo ugiye kumujyana mu mugire bazumve nkubwire uwo mugore yagutumye waje uje mu Chao simbizi ushaka kwa mwana avuganye ushaka kuingwa yo kwa kuko nje na telefone mfite ngo mbe na guhamagara ubwo ngo ubwo ni wabwo ubwo uzi imisi tumaze dushakisha ibrasa na wese ugenda nti wongiye kuvuga nti wongiye kugira ute muri make ibyo washakaga byose wari umaze kubona ubitsindiye nyine mvu ku ryage nta suru ufite koko nta kimwe ufite ku maso yawe tekereza ku mugore utwite utekereza ku mwana afite ubu uri guseka ukanywa byeri ukumva ko ibintu bimeze nyine wowe uvu ukuntu bimeze bimeze bite se inde kan usobanura ndakumva ubu ku ryagenze
urabona twara naramutwaye aramutwaye uvuga kugiye kumugurira imyenda naramutwara wongeye kumusubiza mu rugo ko madame amukeneye nyine nako yasubiye mu rugo nane mpamvu yo gusubira mu rugo uracyamwitaho none wo muri make nyine ngomba kugusobanura banza utuze nyine ubukuntu bimeze bimeze bite urabona naramutwaye abantu mwe mumbare mu nyumvira uyu muntu muhuze ibintu ari kuvuga nibyo yakoze ni gute umuntu yavuga ngo atwaye umuntu agiye kumugurira imyenda yarangiza akamukubitana hafi cy'umweru cyangwa se ibyumweru bibiri babana sibyo yaramuhishe yaramukuye ahantu yabaga akamujyana ku kandi gasozi ngo nsobanure n'abantu mu rubanza mu ruci nyine bakuru byagenze ibraza urabona hano nari mukuye yarameze nk'uwarwaye ararwaye pe none kumwondoza za boss umuntu warwaye uri kumwondoza za boss umva nyine naka gakana n'ikibazo ariko naka kanacyo naka kanacyo gatwaye iki urumva ukuru byagenze se nyine naramutwaye njya kumuvuza rero nako nari gufata umuntu urwaye ngo mujyane iwe mu rugo nabanje kumuvuza wabanje kumuvuza umuntu umuvuza ibyumweru bitatu bine nyine nagira ngo uri kumuvuza inzoga nyine ariko abantu mwagiye mugira ubumuntu koko umuntu uzi ko afite umuryango uzi ko umuntu kurya mu rugo ari ibibazo cyangwa wari ufite ibindi bintu wari ugamije muri make ndabona warakeye umeze neza madamu wawe ari kwicira isazi mu jisho nawe uri kwiyahura iyi inzoga igura ngahe mwaba mwe muzi iyi nzoga wayikuremo reka yikuremo abantu hano bayibona iyo nzoga igura ngahe umva ko bimeze nyine aya mafaranga y'inzoga none iki ni iki hano ni ndumwe inzoga ari nange ndakudeba ko inzoga ibi bintu uri gukora nyine umva ko bimeze nyine tuzi oya nsobanurira ndakumva nyine ibraza naramutwaye ntabwo nari gufata umuntu atabanje gutuza mu mutwe ngo mutware ku mudamu we mu mutwe umujana muri hano maroji yo mu kabari hano se hano si mu kabari mwabantu mwe mudukurikiranye hano si mu kabari iriya nzoga ntimwayibonye ntiyanditseho bose izi ngizi barangiza akajijisha ariko nakubutsa ni za bazo kane na za kimwe mpamushyira mu kajijisha ngo zinipfa wagize impuhwe wagize urukundo rwa niko ifuraze tekereza ku muryango we bro abangaba ni abatubuzi uyu nguyu ari kugukina siyagusobanuriye ko ndi kuvurwa uri kuvurwa none kuki atari kukuvura ngo uzana famiye yawe ibyo nabyo igihe cyabyo nibigera azakubwira yakubwiye ko ufite igihe kingana iki ubusa siwe wakubwiye uze hano nimba sinzi uyu isengera neza njyewe nabashakishije ku giti cyane hari nimero yanjye ntiwayisibye wari ukimvuga ishobora kunyandikira ryari njyewe sindi buze kwita ngo wamuguriye inzoga bazoka amanyama n'ibiki ibura zino we nashakaga wowe nushaka ko usigare wicanga ibura aguruka tugende famiye yawe iragukeneye nimba ari n'ibyo ngo ari nuko muza muvura abantu umva nkubwire wa mbwa we banza unyumve neza ntago unyereka aho nsha ntago ari wowe umbwira icyo gukora muri make uri mu nzira nziza ibyo ntago bikureba nta na kimwe kikubwireho ujye kunyana imbwa iyo hirya ngiye wundeke kiri wari kugusukira agakoka koroka kanywa ukumva kamanuka madamu wawe yabuze n'intoryi z'ijana mwagiye mushyira ibintu mu gaciro wowe hari ubumuntu ufite umva ukuntu bimeze se ndabufite bwahe buriye ubumuntu buriye iburaze namuzanye kugira ngo muvuze namara gutuza nzamujyane mu rugo rwe umujyane mu rugo rwe none uri kumuvuza ibituma uheruka kuvugana n'umugore we ryari none umubwire ko umugabo wari kumuvuza nta mpamvu yo kumuvuza narabimuhisha kandi abizi neza ko ari wowe wamujya ntabwo abizi neza ko namutwara ijana none ibyo twakoze ntabwo yabibonye wowe urimo uraseka abandi bari kuririra mu myotsi nyine ntabwo nta mpamvu yo kumuvuza uraseka imbere y'abantu bangana gutya umugore n'umusore seve ase aka kabari ntabwo kagira mama umva mubwire oya arimo araseka abana bawe bari kwicira isazi mu maso ndabuzwa n'iki kuko ukuri kuraryana bro ukuri kuraryana dore ukuntu basigaye bagukontorora nyine bakugize ikigoryi nk'abantu mwe mubare mubwire uyu muntu mugira ikintu mumuvugaho
watekereje ku muryango wa gatekereza nge maze icyumweru cyose mbashaka narababuze madame wawe yirirwa rira yirirwa hogora nta byo kurya afite atunzwe n'abaturanyi no kubona intoki zijana n'ikibazo isaka kamari n'abantu bashinzwe umutekano kagira ku buryo abaza badukizwe oya hose papa baraza bansohora nta kibazo ndabyumva ufite ikihe kibazo ikibazo ni kimwe mfite ikihe nta gushobora kugenda kujya kwita kuri famiye yawe ukarekana n'uyu muntu bibaze uyu nguyu ibraza namuzanye kugira ngo mujyane umujyane umujyane he mujyane kumuvuza kukurwaye ntago ari yari ari muzima yari yarataye umutwe yego wamubereye muganga ndamujyana njya kumuvuza rero namara gutuza nabyo twatumye kuganira namwebwe mwuje kutugwa hejuru turimo kuganira ku kibazo wende waramwambitse koko uranamwogoshesha ndabona yarabaye umusirimu ariko se kuba umusirimu bingana gutya madamu we ari kuburara akabwirirwa ari kwita imbwa shere byo ari kintu bizagufasha umva nyine wowe waje kutugwa hejuru turimo kubiganira nuko nabashakaga pome yiwe ikumbaza ngo uwo muntu ko ari we byarangiye ajyanye n'ura mu diaspora bakajyana mwari muri kumwe ari he icyo si ikibazo cya mbere ikibazo icya kabiri ese uwo mu diaspora wamujyanye aragira ngo amubere umugabo ko yanze kumugarura mu rugo rwe kandi arabivugaga ibyo birarangira sibyo none wowe ubwawe ku giti cyawe nawe ubwawe ku giti cyawe murumva amaherezo y'iyi mikino yanyu ari iyi ara ya amaherezo yanyu ni aya namara gukira azata azata ugiye kumwita cyangwa se byo ndagushimira pe uri kumwita cyane arasa atameze neza bari kukwitaho pe arasa atameze neza barakogosheshe umeze neza uri kubyo ukaryama ariko ubwenge bwo gutekereza ku muryango wa ifi baragiye namara gutuza azasubira iwe mu rugo zamuherekeza asereka mubaza basi urumva icyifuzo cyawe ni ikihe nyine agomba gusubira iwe mu rugo ariko amaze gutuza ntabwo aratuza mu byumweru birenga bingahe mu maranye ntabwo aratuza ibyo ntabwo bikureba uri kubona uyu nguyu akubona arimo ufite inzobe nziza kurusha iya Bera Bera ugutwitiye Bera ugufitiye umwana w'imfura Bera mwasezeranye bro amahanga arahana niko bajya bavuga ngo nuko avuye i Burayi nuko avuye muri Amerika akaza kugira injiji ibi ngibi ari bikukinga mu maso kabiri kangahe njye mfite agahinda n'umubabaro ukuntu umuntu aza yigize intama kandi ari ikirura pira mbese ndakubeshya njye ndakurya nk'imboga nyine wanze utuze uyu nguyu namara gukira nzamujyana kwa Bera kandi nzi ko Bera azamwe imbaraga mfite zo kurwana nawe sibyo icyangombwa ni uko menya ahantu uri kongera kukubona icyo ni cyo cyangombwa ibindi byose ni ibibareba si ibi bintu ni uko mubasha gusa cyangwa hari ikindi kintu kibyishimo mwabantu mwe mumbare mungire inama uyu mugabo mubona ahangaha yari afite umugore n'umwana iki wowe siwe wamuzanye uyu nguyu ndashaka gufasha buraza ndabona ari mu buzima bugoye kumva uramushaka wowe uramushaka kuko kakubera umugabo wabonye afite urutwe rwiza abona afite amanwa meza uravanga ibi byiza Bera yakurushije nawe byakubera ariko rero nawe ni umugabo mwiza mwana mutwaye ariko nta n'ikibazo cyaba kiri nini umutwaye nta kibazo nta n'ikibazo mbese wajya uryama ukaruhuka n'umusore mwiza nawe ntirwego nimwegerane noneho mwicarane mwegerane mubishyiraho ahagaragara abantu bose babibona umuntu akugira injiji mu mutwe kubera ku buryo ubwenge bwo gutekereza kuri famiye yawe bugenda aragusekera nyine ukabona afite mu kanwa heza kurusha aha Bera ugutwitiye Bera ugufitiye abana mufite ikihe kibazo mani wateke njyewe nta mbaraga mfite zo kuza kurwana nawe bro kuko uko wari umeze nuko umeze ubungubu biratandukanye ubungubu umeze neza rwose urishimye none se ufite ikihe kibazo ahubwo we barakuroze uyu muntu yarakuroze simubona waramuroze ntabwo ari ibiki
Kuroga ni cyake kinyarwanda. Kuroga nta byuse. Nta byuse. Nose ibi wakoze ko byo birenze no kwica. Ibi kina koze. Se wambabariye ma. Wavire ubuzima ufite icyo kibazo. Ufite icyo kibazo. Gukoroga. Gukoroga ni ibiki? Nakubwiye ngo ibyo wakoze byo no kwica. None se gukoroga ni ibyo abantu. Gukoraga se ni iki? Ukicaranga ukaganiriza abantu neza kwa kuhagarara abantu. Mana zagahinda n'umubabaro ufite mu mutwe. Ibyo nta na kimwe bindeba nani cyo byamarira njewe. Okay. Mwabwizuko. Mabarira mahoro. Please, please. Nimba wumva udafite kwa wa Mani waje ukajya kureba famiye yawe bro. Wate oya nushaka kufata na zirazo sizime. Nusha kuba tena zirazo sizime no ntari. Bro, ariko babarira. Tekereza bro. Babarira. Tekereza kuri famiye yawe man. Urara gushuka man. Nusha gutekereza je. Urara gushuka. Urara gushuka. Fuck you man. Dumbabaru mvane ibyo bintu n'ijyo. Urara gushuka man. Urara gushuka. Wafanye munsi. Uzi ukuntu bajya bavuga? Bajya bavuga ngo umwijite w'ikintu ngugira ngo imvura ntizagwa. Ibi ngibi uri gukora mugenzi wawe umugore. Utwite ufite umwana. Soka. Oya sitonde se mugire. Oya itonde oya nusha konso uko wansora kose. Ibi ngibi oya itonde. Ibi ngibi muri gukora ibi muri gukora itonde. Ibi muri gukora bera, sibyo? Ibi muri gukora bera umva nkubwiza. Ibi ngibi umva nkubwire ibi muri gukora bera. Itonde. Tuonde bareke bakore ibyo umva mana ibi ngibi muri gukora bera dore nkwereke i Brazil niryo habara ryawe muzabibona mwabantu mwe murabona ibintu bimbayeho bamenye ho ama fanta nibiki ariko ura mugore wikoze biriya azabona ingaruka zabyo mukomeze musengere bera amakuru nuko mbonye ahantu bari agapfa nuko mbonye ahantu bari ndagiye kugenda cyakishe bera tuzahazane bazatubona sa imana ibandindire.